kijana na dikwe abura dishawa anniversary awandi bararira kubuzima burakomeye gutakare bere inkoko awandi bararira ngo tusaziye mu mashuri kubera corona coronavirus ibitaraza bizaza muvandimwe irindurinde nabawicocorezo andori vugira ubusa kugano yaraguye andori vugira ubusa kugano yaraguye ibihe bya Noa Noa yubatse inkuge kuko yarasiko imvura endaga kugwa ibihe bya Noa Noa yubatse inkuge kuko yarasiko imvura endaga kugwa ahamagara abantu bose bo mu mudugudu we ngo basebukame imvura endaga kugwa Abenshi muri bo ntibigeze bumvirano ahubwo bamufataga nk'umusazi bakomeza kwibyinira emwe nk'abikigi ngo nta gikwe nta n'imyaka ijana ariko ntibyatinze imvura iragwa abanze kumvirano wabahitanwa nayo andori vugira ubusa Shikariza kwambara neza gapfukamunwa Noa wikiki haradushishikariza kwambara neza gapfukamunwa Usigamo metero gukaraba intoki byaba ngombuka guma mu rugo Abanyamadini bamwe nibumvira Noa bitwaje ngo harindi mana Abasirimu baraho bavuna sambwe ngo nta gikwe nta n'imyaka ijana ariko njuti yanjye nitutumvira Noa amikino koronira tumara Noa w'i Kigali aratugurira ngo nihawari nje nihawari wowe wandura korona wanduza korona irindurinde nabawe muvandimwe menya kuwisha taririrwa irindurinde nabawe muvandimwe imana ifashuwi ifashije irindurinde nabawe muvandimwe kwirinda biruta kwivuza irindurinde nabawe muvandimwe twirinda tukumvira inama amen imana tuzamuka twirinda tukumvira inama amen imana tuzamuka andori vugira ubusa kugano yaraguye andori vugira ubusa kugano yaraguye andori vugira ubusa kugano yaraguye